Bakunzi ba Rugira TV show twongere tubasuhuze aho muherereye mwese. Shimira abakoze like, abakoze subscribe ndetse tubasaba no kujya mushyiraho na comment. Uyu munsi rero tugarutse kugira ngo tubahe amakuru agezweho. Inkuru ihari nuko Ubwongereza ejo hashize ku wa kabiri tariki 18 bwatumije ambasaderi w'u Rwanda muri icyo gihugu. Nyuma yaho M23 ikomeje gufata ibice bitandukanye muri Kongo, mu gihe u Rwanda rushinjwa kugira uruhare mu kuyifasha, ariko rwo rukaba rwaragiye rubihakana inshuro zose rwabibajijweho. Rero mu itangazo FCDO no kuvuga the Foreign Commonwealth and Development Office y'Ubwongereza, Ubwongereza mu itangazo bwanyuje kuri X ariyo Twitter, yahoze yitwa Twitter, bwavuze ko bwamaganye kuba M23 ikomeje gufata ibice bitandukanye ibifashijwemo n'ingabo z'u Rwanda, ndetse ko ibyo bintu igihugu cy'Ubwongereza kitabyemera. Ibyo rero bikaba byaratumye bahamagaza Businge, Johnson Businge, ambasaderi w'u Rwanda mu Bwongereza, kugira ngo asobanure, bamwaka ibisobanuro kuri iyo ngingo. Bakavuga ko muri iryo tangazo bavuga ko kuba uyu mutwe wa M23, umutwe witwaje intwaro wa M23 ukomeje kugira ibice bindi wiyongera ufata, ari ibintu bitemewe, ndetse ko bihungabanya ubusugire, ari ukuvogera ubusugire bw'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo DRC, ndetse ko ari ibintu binyuranyije n'amategeko. Bityo bagasaba ko u Rwanda byako kanya kwahita rukura ingabo zarwo ku butaka bwa Kongo. Kuri iyi ngingo ngira ngo umukuru w'igihugu yabisobanuye ko nta ngabo z'u Rwanda ziri mu gihugu cya Kongo, ariko amahanga yo bigaragara ko yinangiye, akomeza gushinja u Rwanda kugira ingabo muri Kongo ndetse no gufasha M23. Hari n'abadatinya kuvuga ko u Rwanda ruhafite abasirikare barenga 4,000. Bagasaba ko rero u Rwanda rwavanayo izo ngabo, nubwo rwo ruvuga ko nta ngabo rufite. Ubwo rero muri iri tangazo bakomeza bavuga ko ibyo ngibyo bagomba kubisaba iki gihugu cy'u Rwanda, nyamara ibyo ngibyo u Rwanda rwagiye rubihakana mu bitandukanye. Kugeza ubu rero nuko bivugwa na Straight Talk Africa, n'ikiganiro cya VOA, bivuga ko nta mpamvu n'imwe ihari yatuma ambasaderi ahamagazwa. Ambasaderi yahamagajwe ariko ntibizwi ese niki cyavuye muri iryo hamagazwa. Icyo nicyo tutaramenya, ko hashize amasaha make Johnson Businge ahamagazwe. Ntituramenya rero ngo ni ibiki yasabwe. Gusa muri itangazo bigaragara ko ikibazo cyo guhamagazwa, kuba yahamagajwe, bifitanye isano n'ibyo M23 ishinjwa. M23 kugeza ubu ngubu rero M23 baravuga ko imaze kugera ku bice bitandukanye, mu bice bitandukanye by'igice cya Kivu y'Amajyepfo, za Kamanyora, ndetse ku buryo na za Uvira zishobora gufatwa, ikakomeza na za Karemi. Intambara irakomeje. Nyamara nubwo bimeze bityo, abangaba bakaba bari gutumiza, Ubwongereza kwa bwatumije ambasaderi w'u Rwanda muri icyo gihugu. Ibintu ntabwo byifashe neza hagati ya FARDC na M23. M23 irakomeza gufata uduce dutandukanye itanarwanye, bigaragara ko biyoroheye. Nyamara hakaba hari amakuru yamaze gusohokana none avuga ko FARDC yacitsemo ibice, aho bavuga ko M23 ya FARDC ifite igice kimwe
cy'abajenerali cy'abasirikare bo ku rwego rwo hejuru nk'abakoloneli n'abandi bayandi mapeti bashyigikiye Kabila, hakabaho n'abavuga ko hari ikindi gice kikaba gishyigikiye Tshisekedi, bityo ko bashaka kugaragaza ko mu by'ukuri igisirikare cya Kongo cyamaze gucikamo ibice bibiri, bamwe bararwana abandi bakaba badashaka kurwana, bityo ugasanga byagaragariye nk'ukuntu Bukavu yafashwe nta wigeze arwana, n'ahandi hose ubona ko M23 ihafata biyoroheye, bakavuga ko rero Kabila yaba biri inyuma, ko hari abasirikare basa nkaho bamwumvira bari ku gice kiwe ku buryo bimugora. Uku gukomeza rero M23 ifata ibice bitandukanye kandi byihuse, icyo cyatumye ambasaderi w'u Rwanda mu Bwongereza ahamagazwa. Gusa ntaho turabona amatangazo wenda ya leta y'u Rwanda cyangwa se ambasade y'u Rwanda mu Bwongereza igira ikivuga kuri ibi bintu. Gusa ikiriho nuko Businge yahamagajwe nkuko ijwi rya Amerika yabitangaje, ndetse no kuri Twitter ukaba ushobora kubona iryo tangazo rivuga ko bakavuga ko bifitanye isano n'ibyo M23 iri kugenda igeraho, kandi bakomeza gushinja u Rwanda ko ari rwo rushyigikiye M23 nubwo rwo rutahwemye kubihakana, ahubwo nago rukavuga ruti iyo Kongo iyiriza ivuga gutyo nayo ikorana na FDL, kandi FDL igamije kudutera. Buri ruhande rugarageza kugaragaza ibimenyetso by'ibyo ruvuga, bikaba bikomeje rero ku rugamba rwa diplomasi. Ubwo ibi nanone bibaye nyuma yaho u Rwanda rwamaze guhagarika iby'inkunga n'ubufasha bwavaga mu 2024 kugeza 2029 bwavaga mu Bubiligi. Ayo nayo nandi makuru ni itangazo rya risohotse ejo hashize, ku buryo u Rwanda ruvuga ko nta mpamvu kubera guhora Bubiligi burushinja ngo rwakoze ibi rushyigikiye M23 n'iki, rwahisemo kuba ruretse gukorana n'Ububiligi mu mishinga y'iterambere. Ubwo nukuvuga ngo abakoraga muri za Inabel za PF biraza kubagiraho ingaruka, kuko nta Ububiligi ntiburasubiza kugeza ubu niba koko buremera iby'u Rwanda rwakoze, wenda bukaba bwavuga buti reka tujye kuri tame imwe twumvikane kuri ibi wenda kubyo twakora, cyangwa se wenda bukavuga buti okay ubwo mwanzuye gutyo reka iyo nkunga iyo mishinga y'ubufatanye mu by'iterambere tube tubuhagaritse nkuko mwabisabye. Ni ibintu dutegereje, turakomeza kubakurikirana rero bakunzi ba Rugira TV show, tubakurikiranira kuri iyo ese Ububiligi bwo urasubiza ngo iki, ese ambasade y'u Rwanda mu Bwongereza cyangwa se Businge waratangaza iki nyuma yo gutumizwa, ese nibyo koko baramubaza kubijyanye na M23 nibyo byatumye ahamagazwa, ese bamusabye iki, cyangwa se wenda birasubizwa na ambasade na ministeri y'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane y'u Rwanda, wenda niyiza gusubiza kuri ibi birego ku byatumye Businge ahamagazwa. Tutegereje impande zombi ku buryo turamutse turonse andi makuru twaza kuyabagezaho. Dushimira mwebwe mukomeje kubana natwe, mukora share, mukora subscribe kugira ngo amakuru agezweho ajye abageraho. Rero iby'amakuru rero nakagaruka twebweho turakomeza kubakurikirana ibyo bintu bibiri. Ububiligi bwasubije iki kwitangaza u Rwanda rwasohera urwango ubufatanye mu by'iterambere, ese Businge we nibyo koko yari yatumijwe kubera M23 uko ukomeje gufata ibice bitandukanye, bigaragara ko abongereza bari bahangayikishijwe cyane n'ukuntu M23 iri gutera imbere ifata ibice bitandukanye, kandi bakavuga ko u Rwanda ari rwo rubigiramo ibiruhare. Ibyo byose turaza gukurikirana ku buryo nitubona nka andi makuru y'ibigezweho duhita tubamenyesha. Ngira ngo twari tubahaye na update zibiri muri Kongo ko bihagaze kugeza ubu. Intambara igeze za Kamanyora baracyarwana, ariko harimo n'uwo mwiryane nk'abarundi bari kwikeka bati none abo basirikare bashigikiwe na Kabila ko batari kurwana bimeze bite. Ni urwikekwe muri FARDC bishobora gutuma M23 nubwo wenda nk'ibihugu byongereza bivuga biti turatumiza abambasaderi kubera yateye imbere yukomeza ifata ibindi bice. Ni ikintu kigaragaza ko M23 ahubwo ishobora gukomeza gufata n'ibindi bice bitandukanye kubera uwo mwiryane. Abazarendo bararwana na FARDC kandi ubundi bafatanyaga, none abarundi nabo bari bizeye ko baravuga ati mwikengere hari igice cya Kabila kidashaka kurwana ku buryo ahubwo gishobora gutangira natwe kuturasa.
ngira ngo ejo twabwiye ko Kabila yarusimbutse muri Ethiopia bari bamwohereje abakomando bo kumuhitana. Ni ibintu tuzakomeza kubakurikiranira kuba hano kuri YouTube channel yacu Rugira TV Show, ko twasanze atari ngombwa buri giye kujya tubaha interview gusa, ahubwo ni ngombwa ko abantu badukurikira namwe ibyo byiza murabikwiriye kugira ngo mujye muronka updates, amakuru agezweho, kugira ngo namwe ayo makuru namwe abagereho muri kuzajya mujya kuyavumba handi, kandi hano natwe duhari tugomba kuyabaha kandi kinyamwuga. Rero tubashimire, muhahe muronke ubugone tubone izindi update isayo yose turazibagezaho. Kora subscribe ukande kunzogera kurya ikiganiro gishya kigeraho gahita ukimenya, tera comment y'ukore like kugira ngo ukomeze kubana natwe. Murakoze cyane, mugira amahoro.